ahagaze mu kubera ko abantu benshi basangaga bambwira ngo ariko ngo niko ngo wowe ngo ndi kukubaza ngo koko ngo ubaho gutya ngo abazungu bakagutambukaho ngo ntihagire kukubwira na bonjour ngo wesenge ubu ngubu ngo koko ngo ubwo biba bimeze bite bavuga nti nta muntu ujye uvugisha barandeba gusa bakigendera nta muntu ujye unyakura ntiburiya bavuga ntibabona ndi umuzungu ku ruhu nyine nti babona ndi ntari umuzungu nkabo niyo mpamvu batanyitaho ntibagira peti yo kwirwa bamvugisha nuko basi noneho rero ugasanga abantu benshi bambwira ngo ndi umuzungu wake naye nkabwa nti nibyo narakenye ni ukuri ntabwo mumbeshya ni ku ruhu gusa narwo ntirwo ntirushyize ntirwuzuye ninabuze ubuzungu mbura n'ubunyarwanda nuko basi nyine ubwo kugeza ubwo nyine ubu ngubu vuga nti Imana noneho Mana umva Mana ndanezerewe cyane kandi gushima Imana kandi namwe ndi kubashimira kandi no kubasengera mvuga nti Mana iki gikorwa abantu bari gukora rwose bakomeze mu rukundo wabahaye bakomeze batembere mu itariki yari n'umwaka wa rundi nuko nubwira Imana Mana urakoze kuko ibyo nagusabye unyinyeretse kandi uzabikomeze bizagere no mu yindi ntera irenze iyo mbonye nuko ntaratekereza cyane kuyitekereza imibereho y'ubuntu nakuze ibyo nahuye nabyo uburyo nababaye uburyo nahuye na byinshi bimbabaza nkajya nivuga nti Imana wangiraga iki gutya wampaye uruhu rumeze gutya mu bantu tudasa kubera iki nkitutumbira Imana kenshi cyane avuga nti Imana kuko wabuze mu bantu kutanze kuwucumbikira ati ni wo mugisha wawe ati birambabaje kumva muryama kukaririkangana gutya kandi mukaryama muhinya amavi kubera ko kibera ngo cyambabaje